nongeye kubasoza abakunzi b'Ibihangano TV. Ndabifuriza umwaka mushya muhire ndetse na Noheli nziza. Duherukana umwaka ushize ariko ntabwo twagiye turacyabazirikana nk'abakunzi bacu urwererane, ntabwo twareka kubagezaho ibyiza. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe uko wategura isamake cyangwa sifi yumutse itetse mu mavuta. Reka rero dutangire tujye mu gikoni. Waratarakora subscribe rero kuri channel yacu. Ikintu cyo gihe cyo gukora subscribe kandi nawe usanzwe warakoze subscribe, ujye wibuka gukora comment, like cyangwa se gusharinga video zacu kugira ngo n'abandi bose ibyo byiza bibagereho. Mu gutegura ibyo kurya byacu by'uyu munsi rero nateguye amafi abiri, nayogeje neza n'amahwa nayakuyeho amagaragamba, nabanje kubikora. Turaza gukenera rero ibirungo kugira ngo tuze gukarangira ifi yacu. Turakenera tungurusumu, dukoresheje kano kamwe. Turakenera tangawizi cyangwa se ginger. Turakenera igitunguru kimwe. Turakenera na pavuro imwe. Turaza gukenera nanone kibe magi bateguye ebyiri. Turakenera na sauce tomate. Turakenera ikirungo cya curry powder na royco. Noneho turakenera n'umunyu kugira ngo bize kuza kuryoha. Mafite ibindi bintu, mafite igitunguru cy'umweru, nicyo ndibuze gukoresha ku gasalade, hamwe n'indimu ndayikoresha ku gasalade, ndetse n'urunyanya ndaza kurukoresha mu gutaka salade. So, urumva ari ibyo ngibyo. Ikindi kiri gukurikiraho ni amavuta, kuko nyine mubizi ko twavuze ko ifi yacu tubuze kuyikaranga. Amafi yacu rero ize kuza kuryoha, turabanza kuyimarina kugira ngo ishye neza kandi ize kuza kubiryoshye. Turabanza rero turayimarina dukoresha bya birungo byacu, nshyiremo tangawizi iseye, nshyiremo na tungurusumu yanjye nayo iseye. Nimara kuvanga tangawizi na tungurusumu, ndashyiramo igitunguru nacyo nagiseye. Ushobora gukoresha isekuru cyangwa ushobora gukoresha na rape. Ngo gushyiramo pavuro yacu cyangwa green pepper nayo nayiseye. Ushyiramo akayiko gato k'umunyu wo kongera uburyohe. Ndaza gusukamo ya royco yanjye na curry powder. Ndashyiramo za kibe magi zanjye uko ari ebyiri. Nkunze kuza gushyiramo na sosi tomati igice cy'ikiyiko. Ibirungo byacu rero ni ibi. Tugiye noneho kumarina ifi yacu. Kugira ngo ibirungo bize kwinjira neza, turabanza gukata. Ndari gusiga bya birungo byacu muri hafi yacu.
twashuje amavuta rero kugira ngo dushyiremo ifi yacu yahiye. Biba iyo ukaranze ifi ukayicara ukoresheje umuriro wo hasi kugira ngo utayitwitwika ikababuka itari yasa neza. Ugakoresha umuriro utari mwinshi kugira ngo nyine bitaza kuza kugera nayo cyangwa bigashwanyagurika. Agerageza kugenda wumva ko itafashe hasi ifashe hasi urashwanyagurika. Kwesha amavuta rero atari menshi ugenda ushyiraho aya mavuta gutyo kugira ngo ikomeze igende ibisa, keretse wakoresha amavuta ayirengeye. Nakoresha amavuta make Yeah.